kumi n'igice bishyira saa kumi n'imwe nibwo uwo mugabo w'induba yego yaje gutora iyo hene yaraje arambaza ngo iyi hene ngo kubera ikiri hano ngo iyi hene ni iyanjye ngo nayibuze nimugoroba ndavuga nti rero avuga nk'umuntu wibwe ndavuga nti iyi hene abayizanye simbazi ariko bamwe ndabareba ariko aho yavuye se ntago mpazi begerwa basi nshyira muri saro arankubita bya neza ibiti by'amashevuro meza asobanutse hari umuntu wari ushinzwe kuyazana mu gikari yego wavuyeho wari ushinzwe umutekano niwe wazanaga inkoni cyakora icyo gihe yaravuze ati ntihagire umuntu umukubita ati mureke ndamwihanira nimukora ibyo mushaka mwateguye ariko ntikereka nimba iki gihugu nta butabera gifite arankubita mudugudu ageze aho ajya kuzana inkoni garasiye niwe wakiriye mudugudu namutekano bansigaraho azana izindi nkoni eshatu mudugudu n'ubu imwe ndumva icyegetse mu biro by'umudugudu aho urugi rwegamira ndumve igihari iyo yari afite yayimuragujeho ibiti nka bitatu ahita asohoka mutekano na garasiye niwe bankubisize isigaye barangije mutekano araza akora isuku aho bankubitiye hari amaraso wavuye nta maraso ubari imbere ubundi ni imbere uretse wenda nk'uru urwara nirwo ubona wenda rudafite amaraso naho rwakomeretse gatoya urabona imbere ntiyo intoki zirabyimbye nabibona yego mbo barankubita inkweto zivamo uru rwara nuru rwahindutse intuzi yego komera nuru urabona bisa oya ntabwo bisa baragukubise ibirenge biratota barankubise inkweto zivamo inkweto zivamo bantegeka kuzambara bushyashya yego ubushize baramfunze ncuruza butike barayitobora namaze ibyumweru bibiri kuri polisi nasanze ibintu barabijyanye nta kintu nsigaranye ntangirira gupagasa bushyashya ariko ko ufite abakurwanya benshi bakunda kugufungisha icyo gihe na inshuti bakunzi bikaze tv rwanda mudukurikiranye twongeye kubasuhuza amahoro y'imana bari namwe mwe muri mu rwanda muri mu bihugu bitandukanye muri afurika east africa mu bihugu by'uburayi muri amerika canada australia mwese twongere tubashimire tubabwire yuko tubakunda muri abantu b'ingenzi muri abantu b'umumaro muri twebwe aha turi ni mu murenge wa bumbogo twagarutse kandi muzi ko twari turi hano tubabwira yuko hari umuturage mu murenge wa Bumbogo wakorewe ihohoterwa n'ubuyobozi bw'umudugudu wa Ruraza mu kagari Kangara aho ubuyobozi bw'umudugudu wa Ruraza bwana Nyiramahirwe Izake ndetse na Ntakobangira Viateri umuyobozi w'umutekano mu mudugudu wa Ruraza bafatanyije n'indi komite yabo Nyiramahirwe Izake ni mudugudu Ntakobangira Viateri ni mutekano Uwizeyimana Chantari ushinzwe iterambere Bagirubwira Felicien ashinzwe amakuru ariko we abaturage batubwiraga ko atarahari Nyanzira Marceline nawe ngo yarari muri iyo komite yakubise uyu muvandimwe hanyuma Nyirimanzi Aloyzi ni umujyanama w'umudugudu ntabwo yarahari mu yandi magambo abatari bari muri iyo komite uwo munsi ni Nyirimanzi Aloyzi nk'umuyobozi ushinzwe ubujyanama bw'umudugudu ndetse na Bagirubwira Felicien nibo batari bahari ariko umuyobozi w'umudugudu Ngiramahirwe Izake Ntakobangira Viateri Nyanzira Marceline abo bose bari bahari ndetse n'uyu mudamu Chantari ndetse na Marceline bose bari bahari tugize amahirwe rero yo kongera kugaruka mu murenge wa Bumbogo mu kagari Kangara mu mudugudu wa Ruraza nk'uko mubizi byatangajwe kuri TV1 TV ariyo yaje gukavaringa iyo nkuru ibi byose bikiba aho ndetse uyu muvandimwe
uyu muvandimwe Joweli yarafungiye mu biro by'umudugudu w'Ubaruraza bamufunganye n'ihene bivuga ko yibye ihene turanye ngo twumve uyu mujura w'ihene wafashwe yibye ihene agakubitwa n'ubuyobozi bw'umudugudu w'Ubaruraza ndetse Ribu ikaza bakaza kumushyikiriza Ribu Ribu ikamufatika mufunga Ribu station y'umurenge wa Bumbogo uyu munsi yafunguwe n'iki byagenze bite n'iki cyatumye afungurwa bwana Joel turakwakiriye ku Ikaze TV nanye ndabashimiye twakubonye kuri TV 1 tukubona uri mu idirishya ry'ibiro by'umudugudu w'Ubaruraza utaka uri kumwe n'ihene nk'igisambo cy'ibyihene ubundi byari byagenze bite byaje bite byatangiye bite wafashwe gute winjijwe mu biro by'umudugudu gute wakingiranwe gute bo ni byawe ndi bavuga ngo iyo nyihoramo yego umuyobozi w'umudugudu w'Ubaruraza ntago ari ubwa mbere hari igihe nigeze mba igishaka muri 2019 yego afite inzu yabagamo kuwaruraza mu isibo ya mbere yego uretse ko yaje kuyigurisha ubu yaguze indi ariko haruguru yaho gatoya na mu isibo ya mbere n'ubundi noneho nigeze nsanga ngo yakoresheje joke naye ndi kumwe n'umugabo twaje tugendana bita Rudomoro yego umugabo nsanga cyakoze iyo joke yabo barayirangije arambwira ati yowe ati ngwe nkubwire anshyira muri saro arankubita bya neza ibiti by'amashevuro meza asobanutse hari umuntu wari ushinzwe kuyazana mu gikari yego wavuyeho wari ushinzwe umutekano niwe wazanaga inkoni cyako icyo gihe yaravuze ati ntihagire umuntu umukubita ati mureke ndamwihanira arankubita anyambura telefone ya gatushi hari amafaranga nari mfite 5000 aravuga ngo ni ruswa ngo bampaye ngo nabanyakuye hehe ntabwo ntese ukora ntakora ntubu imyaka mbaye mu uyu mudugudu ntubu ubonye ntabone inote ubonye ntabone 5000 umugabo arankubita antera ubwoba arambwira ati ngiye guhamagara ati tugiye guhamagara Vigo izi kujyana igikondo ati ntateye kuri kurengera n'ubundi wowe aturi nk'igisambo n'inyenge ati nta n'ugutuye mu mudugudu nsaba imbabazi kubera ubwoba yaranteye cyakoza ageze aho anyandikiye bitewe n'uko nawe yari yankubise yananyangije anyambura telefone yego ngo kugira ngo ntazongera gutanga amakuru iyo telefone yari telefone ya gatushi irimo simu kadi na memory kadi iyo telefone yarambwiye ngo nitwara neza ngo azayima kuva muri 2019 na n'isaha ntago nditwara neza ayo telefone narayimuhariye aracyayifite ejo bundi kwa kabiri ubu nsigaye mba mu kagari ka Mvuzo isibo ya 9 yego mu mudugudu wa Kiyoro nza ubu mfite aho ni mu murenge wa Bumbogo ubu mfite akabari karimo inzoga zipfundikiye yego ubwo nazamukaga njya kwa Eric ariko umudugudu wa Kiyoro umutekano wa Kiyoro hari utuvide yari yantumye turiya tuvamo inzoga y'urwagwa ipfundikiye bamwe batwita utuyuki abandi bakatwita ukundi kuntu ubwo nari ndimo ntubaza nabonye gitifu wa kagari kangara yego ahagaze ku kajagari kari haruguru y'icyuma gisya rumudemobe uhatuye ndi kwibagirwa izina rye yamwihore ntacyo ako kajagari kari mu rugo hari n'igiti cyavoka ubwo ni mu kagari kangara umudugudu witwaga ngo iki wari urimo akajagari umudugudu wari urimo akajagari ni uwuhe ni umudugudu w'Ubaruraza aha nyine duhagaze yego mu isibo iyoborwa n'umudamu nawe yabuka izina rye ariko atuye ndahazi ubwo gitifu w'akagari nawe yari ahari gitifu w'akagari yari ahari yego nangwije siri komanda ariko siri komanda w'akagari na mudugudu yari ahari yego Isaac noneho sinabereka ko nanababonye njya kwishakira utwo tuboro kubera ko abantu baducuruza mbazi yego cyakora sinabasha kutubona ndazamuka hari umurima munaguza ajya ahinga n'ubu ngubu akuyemo amasaka harimo n'imyumbati akunda kubihingana
Donasiye uyobora isibo yego nuwo bita parasite ni Donasiye ni Garasiye Garasiye na parasite ya baturage dore ngabariya nubwo tutari muri kamera barahari Garasiye Garasiye yaraje aravuga ati rero ati ati yowe ati atumva nkubwire ntibite se ntibite yego umuntu dusanga nk'abantu dusanga umwe nubundi ntago nigeze mbishishaho haraje bamfata gutya arambira ati mudugudu aragushaka ndavuga nti ubwo wari wamaze kubabona kuri ako kajagari iyo nzu ndavuga nti kubera ko gitifu yarahagaze hariya akaba agiye atanagakuyeho kandi bakaba babonye nahanyuze bazi ko wenda ari giye wagatanze kuba ko wundi zake gutanga makuba yukumva ko natanze akajagari ni icyakuriwe dari cyakuriwe shuro nyinshi aba yari amafaranga y'abaturage kongera kugagara ragasenya bigaragara ko ateranyije bigaragara ko abaturage batacyumvikanye yego kandi kaba kagiyeho babyumvikanye noneho umugabo abagabo babiri bamfashe ba turabona impantaro nayihinduye ahantu bafashe agakondo kamwe kahise gacika bane utwara barantendetse paraside ahita nyambura telefone ya Bobo kabiri ubu sindayibona hari amafaranga 14,000 kuri simukadi ntabwo bakujyana kuri libu telefone bayitwaye ntago jyewe na n'umuntu wanjyanye n'ukuriye abanyerondo yari yambaye imyenda y'ikinyerondo ariko naramubwiye nti wansaba iyo telefone iyo umuntu afunzwe ko afunganwa n'ibintu bye barambwira ngo ahiri mushobora ngomba amazi ngo nimba amazi ndavuga nti ntago ari ubwa mbere uyu mugabo anyambura telefone ntubu wasanga niyigiye aracyayifite ubu cyakoza abantu bihangane turi ku rutoki niyo mpamvu isazi zimwe ziratambuka yego ndashima ubuyobozi bw'u Rwanda nda utaragira mu gushima ubuyobozi bw'u Rwanda cyangwa se bw'umutekano cyangwa bw'ubutabera ubundi ihene nyirizina kugira ngo iriya hene yajite nicyo nshaka abo bagabo bamanukanye bantendetse yego tumanuka hariya ku cyuma gisya abantu bavuga batiyoweri umwe afasha undi afasha ariko telefone parasidi yari yamaze kuyibika turagenda kuri biro y'umudugudu yego Garasiye ati uyu mugabo yaratwishe nta kintu izaka yahise akora yahise avuga ati yarabiciye iki ahita nkurura aravuga ati yowe atizana telefone Parasite aravuga ati telefone ndayifite ubwo ahita nsunikira mu cyumba inkoni sinzi aho zavuye hari zari zateguwe icyumba cy'ibiro by'umudugudu yego mudugudu atangiye kunkubita umutekano nawe afata indi nkoni barankubita umubiri wose n'ubu dore ntabwo ndabyimbuka ndabibona dore ngo bikonje ni inkoni y'amaviyo ibibero byo ahantu hari inyama hose ubu kwicara ni ikibazo sindagira no kwa muganga bo mfite ikibazo ariko ibyo turabigeraho kubita barankubita my friend tukiraho ngaho mu biro by'umudugudu mu bo mwamanukanye musanze abo mwasanze ku mudugudu hari inde nande mu bari muri komite y'umudugudu mu bagukubise hari abatwara sibo bamwe sinzi amazina yabo yego bose Donasiye na Garasiye na Parasidi banzanye yego ariko banyinjiza mu icyo cyumba nta hene nahasanze barankubise ihene bayi gusangishije avuga ntese ntimuranzize iki niko muri kunkubita ntazi n'ikintu nzira ntibyeyo ndabyibuza umuntu arakabazi n'icyo azira murampura iki yego cyakoje ijambo nabwoge nti ibi bintu ntago bikuye kuba byacira ahangaha noneho ushinzwe umutekano Viateri yaravuze ngo hoya ngo uraturembeje ngo urya ibintu by'abantu ngo warangize ukanabitanga ngo bikavaho ndavuga ntese mwuyu mudugudu ikintu mwampaye ni igiki icyo mumpa ni igiki yego bwandi jewe nimukore ibyo mushaka mwateguye ariko ntikereka nimba iki gihugu nta butabera gifite barankubita mudugudu ageze aho asa ajya kuzana inkoni Garasiye niwe wakiriye mudugudu na mutekano bansigaraho azana izindi nkoni eshatu mudugudu n'ubu imwe ndumva icyegetse mu biro by'umudugudu aho urugi rwegamira ndumve igihari yego iyo yari afite yayimporagujeho ibiti nka bitatu ahita asohoka mutekano na Garasiye niyo banku bisize isigaye
barangije mutekano araza akora isuku aho bankubitiye baramaraso wavuye amaraso amaraso wababari imbere kandi ni imbere uretse wenda nkuru rwara nirwo ubona wenda rudafite amaraso naho rwakomeretse gatoya naho ni imbere ntiga ntabwo intoki zirabyimbye nabibona yego mbo barankubita inkweto zivamo uru rwara uru rwara nuru rwahindutse ntuzi yego komera nuru urabona bisa oya ntabwo bisa bara gukubisa ibirenge biratota barankubisa inkweto zivamo inkweto zivamo bantegeka kuzambara bushyashya yego arangije ntakibazo urazambara mukanya bakora isuku yego bakora isuku aho bankubitiye bya bintu byagiye bihavungukira inkoni barakwitaga igashira bakazana indi mutekano yagiye azana ikintu cy'icyenda arakoropa basohora umwanda w'ibyo bikoni bajyana hanze kujugunya nsigara ndyamye aho hasi kuri sima kweguka byari intambara mbo ubwo haje mu minota nka 20 hari ihene cyakoza makuru aratambuka ngo iyo hene yaje kuri moto hari umugabo wita mutekano utuye mu mudugudu wanyura mu kagari ka Butare muri Nduba muri Nduba yego iyo hene niwe waje kuyitora ariko sinari nzi ko ariye ariko nawe ngo yarakoreshejwe ngo yarakoreshejwe yego nubu kubyisobanura byamugoye umutekano amazi nayo bwite yitwa Nyandwe Duwari Nyandwe Duwari ubwo nuwo muri Nduba nawe yego aza gutora iyo hene ariko iyo hene bitewe nuko ari mucoma wa Ngabire nahise mvuga ko iyo hene bayitiye kwa Ngabire bayitiye ahantu bayitiye ku kabari babaga ikaba yari imbagwa yego nubu ngubu mpamya ndahamya ko iyo hene itakiriho yego aha nuko ihene barayizanye rero bati uri umujura w'ihene w'ihene urakubiswe nyuma yo gukubitwa ibirenge babitoteje amabuna tose inkoni zagiye zivunagurika bakora isuku barazijugunya barakubura usigara amaho ufunganywe n'ihene ihene yaje nyuma mu minota nka 20 ngenekereje nka minota ya 20 yego hanyuma baje bayitera nta kintu bari ifite ndashaka kumenya rero muri komite y'abantu batanu b'umudugudu ni bangahe bari ku biro by'umudugudu abo wabarebesha amaso izacyura muzi viateri wamuvuze izacyo ni mudugudu viateri wamuvuze ni mutekano uw'iterambere Chantal yarahari uw'imibereho myiza y'abaturage Marceline yarahari umunyamakuru Felician Murokore yarahari ntawari uhari hanyuma muzehe ariko umujyanama we ntanubwo akunda kuba ari muri komite zabo we ntakunda ntabwo aba arimo ibintu nk'ibyo hanyuma abo badamu bari bahari Chantal na Marceline niki bavuze babona barimo baragukubita kandi batabifitiye uburenganzira kandi no gukubitwa n'inzego z'umute na polisi ntikubita na ribu ntikubita n'igisirikare ntigikubita umuntu ubutabera bw'umuntu uburenganzira bw'umuntu bwubahirizwa mu buryo bwose wowe bagukubita abo badamu babireba bavuze iki nta kintu bavuze barashungereye gusa ntago bankubise bo hakubise mudugudu na mutekano hakubise mudugudu na mutekano na sibo na mutwara sibo garasiye mu yandi magambo hari icyo bita ngo kureberera kudatabara abari mu kaga cyangwa se umuntu uri mu kaga ba Marcelina na Chantal baba baravugije induru bati nyamuneka abantu barimo barakubita umuntu rekada baragutabarije rekada ntabwo bagutabarije kubera ko bari komite imwe kandi wari ubakuye amata mu kanwa hanyuma ni ryari TV1 yahageze uri mu nzu y'ibiro by'umudugudu bwana yahageze ahubwo barimo bakora raporo uhari n'ubundi ariko raporo bayikoreye munsi y'inzu kuko nabonye urabona ko umuyobozi w'umudugudu muri TV1 nawe arimo asobanura video y'ibirimo munsi y'ibiro by'umudugudu niho bagiye bikwiherera bakora raporo bashaka yego ko ndi umujura w'ihene
ati waniza kunsura bavuga ati wa mugabo ikwere iki uri hano ndetse n'ubu hari abantu babimbaza bavuga bati radio yahamagawe nande ntireka ntago mbizi yego nari mfunze nibere mu kaga kanje mu butabazi bw'abaturage mbo ubwo baraza baransura mbasobanurira karengane nahagiriwe bambaza ibyangombwa ndavuga ndabifite nuko wenda ntabyo nagendanye mfite hano akakanya baravuga bati bari tugeze muri bare baturage hari amakuru baduha afatika barakuzi ndavuga nti baranzi yego barabanza begera ubuyobozi bw'umudugudu hafa aho ngaho bwari burimo gukorwa raporo baravuganye na Tivan naribone barabaganiza gakeya barazamuka bancaho baravuga bati ijambo babaje bamajije bati iyi hene wayisanze hano cyangwa yagusanze hano ndavuga nti hene yahansanze aratambika bajya hari abanyonzi baparika amagare bahafata inkuru yabo bahari bakeneye baritambukira barigendera ubwo nyuma yaho tuvone bahise bigendera ubwo nyuma yaho mu masaha 10 n'igice bishyira saa 11 nibwo uwo mugabo w'induba yego yaje gutora iyo hene yaraje arambaza ngo iyi hene ngo kubera ikiri hano ngo iyi hene ni iyanjye ngo nayibuze nimugoroba ndavuga nti rero avuga nk'umuntu wibwe ndavuga nti ihene abayizanye simbazi ariko bamwe ndabareba ariko aho yavuye se ntago mpazi begerwa basi biza kurangira viateri imodoka ihageze aravuga imodoka yageze ije kuntora imodoka yiki y'umurenge yego aravuga ati uyu ni wa wundi wibwe ihene ataje gutora ihene ye ihene barayijyana hanye bampakira mu modoka ngira ku murenge ihene yatwawe na ngira kuri police ihene yatwawe na nyirayo ndi mu kiganiro kwa Vesa hafi kame ndi mu kiganiro hanyuma abantu badukurikiranye ku Ikaze TV Rwanda muri aka kanya wowe nk'umuntu wa umaze kujyanwa ku wahise imodoka y'umurenge wa Bumbogo yahise gutwara kuri ribu ya station ya Bumbogo ugeze kuri station ya Bumbogo warabajijwe ntago bambajije kubera iki batakubajije ntago bambajije ese hari kuwa kangahe cyakoza komanda hari kuwa kangahe kuwa kabiri kwa kabiri uyu munsi turi kwa kane kwa kane kwa gatano ibintu nk'ibyo komanda wa polisi waruvuze ngo cyakoza komanda byagenze bite komanda yaraje aravuga ati uwitwa Yoweri ni uwuhe ndamwiyereka turavugana ariko ndamubwira nti ngiye ikintu nsaba ni ubutabera yego aravuga ati tugiye kubikurikirana atejo nzagushyikiriza ubutabera ribu ati bukurikirana ateko ni busanga iriya hene ko warayibye ati ni akazi kawe yego ndavuga nti nanjye icyo nicyo nshaka ntariko byiza wenda ushobora kugendera kuri dosiye ya mudugudu yanditse ari kumwe na komite ye yego ndavuga nti byiza wajya kuri teri bamanukanye abaturage bose bandeba hari aho bantangiriye donasiya nkubita umutego nitura hasi umwe akanyambura telefone bamanukana ku cyuma gisya banyambutse umuhanda banjyana ku biro banyinjiza mu nzu bambagiramo uko babyumva nturi mu biro by'umudugudu ubwo aho twari twahavuye bako nyine uvuga ibyo ngibyo ubu tugeze ku murenge wa Bumbogo niho tugeze tugeze kuri polisi komanda aravuga ati nibasanga ihene wayibye by'ukuri koko ubutabera buzagukanura ugukwiye nibasanga urengana naguzarenganurwa si uko nguko wari uvuze hanyuma yaho rero ndashaka kugira ngo menye niryari kugira ngo komite y'umudugudu wa Ruraza bafatwe bamwe muri bo bafatwe byatewe n'iki kereri ubuyobozi ubwo komanda yanshyikirizaga umuyobozi wa ribu yego yarambajije arambwira ati ibyawe tugiye kubikurikirana ati birashoboka ko irahe ushobora kuba utarayibye yego wari umuyobozi wa ribu Bumbogo yego arambwira ati tugiye kubashaka bafatwe yego
babazwe ihohoterwa bagukoreye ati noneho ati wowe atejo tuzakurekura aho hari ryari bakubwira babikubwira mu mugoroba wari umugoroba wa kwa kabiri cyangwa kwa gatatu mugoroba nibwo yambaje mugoroba wa gatatu mugoroba kwa gatatu nibwo naraye mbajijwe yego isaha nziza ya saa munani nibwo nagiye kubona mbona barakinguye agasho bavuga bati bari abagabo ahantu baba baba wabuhazi nti bose nta numwe ntaza hatuye baraje imodoka tuziparika hepfo kwa Vincent ibyo reka tubisimbuke biracyari mu iperereza tutici iperereza ry'ubugenza cyaha ahubwo ndashaka kumenya abafashwe nibangahe nyirizina ubu ni batandatu abamaze gufatwa nde nande abafufa abafashwe bakaba bafunzwe nyirizina kubera ikibazo cyawe abo ribu yamaze gushyira mu yamaze gushyira mu guta muri yombi abayobozi b'amasibo batatu yego hari na abayobozi b'isibo batatu hari na Isaac umuyobozi w'umudugudu yego hari na Mutekano Viateur yego hari na n'uhagarariye akagari executive w'akagari kangara gitifu akagari kangara nawe arafunze nawe mpamusize bamubwiye ko hari ibyo agomba kuhava amaze gusobanura we ariko ntabwo afunze we ntabwo afunze ari mu arimo arabazwa ategereje kubazwa hanyuma aba badamu Marcelina na Chantal bo baba bafashwe cyangwa se ntabwo barafatwa ako nabo bashobora kuba bari bushyikirizwe inzego baracyashakishwa yego bwana Joel tuganira n'abaturage bo mu Waruraza bavuga yuko ngo hari inzu yarimwe irubakwa nyuma ngo usaba 300,000 urabihabwa umaze kubihabwa nyuma ngo wagomba kubishyikiriza komite y'umudugudu mukagabana nyuma ngo uyabimye rero niho intandaro yaturutse yo kugira ngo bagufate bagukubite bagushyireho inkoni ishyushye yuko aba wibye ihene ibyo bintu byaba ari ukuri ubwo 300,000 naba nkora iki ndabizi se ntabwo mbizi nyine ndibariza kuko urumva mbagira ngo menye ibyo abaturage bavuze tuba tugira ngo twumvishe abaturage ibyo bavuze ukuri kw'abaturage twe dushinzwe kugeza ku nkuru abaturage yego ibyo ni ukubeshya ibyo ni ukubeshya icyo ni ikinyoma n'ubugome mudugudu wabayifitiye wadashaka we umudugudu yawugize nk'akarima ke yego umudugudu waruwaza mu kagari kangara yawugize nk'akarima ke abayumva mwakorana ibyo yemeye nimba ari umuturage wamukubise iyo miliyoni akamwemerera akajagari agakoramo 300,000 ngo hari abitwa abahigi mwakagenda mwikubitira bitanu uretse gatumvugisha karame exit alo muraho umunyamabanga yego nitwa Claude ndi umunyamakuru wa Ikaze TV Rwanda hari ibyo nifuza kukubaza ku mudugudu wa Ruraza umujyi wa Kigali ufite umuvugizi niwe wadusubiza ariko ibyo aribyo byose nyakubahwa munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo nawe twibazaga tuti abayobozi batanu ahise ava ku ntuze ariko inkuru twamaze kuyibona nta kibazo avuga ko umujyi wa Kigali ufite umuvugizi ariwe wadusubiza ku kibazo twifuza kubaza nta kibazo uyu ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo twifuzaga kumubaza nka komite y'abantu batanu bagize umudugudu wa Ruraza bivugwa ko bamwe muri bo bamaze gutabwa muri yombi abandi bagishakishwa nk'uko tubyumva tutarafata amakuru neza amakuru tugomba kuyahabwa na RIB n'itangazo ubundi inkuru z'abantu bafunzwe kugira ngo haticwa iperereza
twifuza kumenya abaturage bari bazi bati ninde muyobozi ugomba kutushyira muri gahunda z'ubuyobozi tugiri mu gihe cyo mu kwezi kwa karindwi dusoza twatangiye kwezi kwa munani ninde tugomba kutubwira ibya mituweli ninde ugomba kutubwira iterambere ry'umudugudu ninde tugomba kugezaho ibyifuzo byacu nk'abaturage b'umudugudu ibyo ni byo twifuzaga kubaza umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo ariko nibwira yuko nawe iki kiganiro urambara kukibona igisubizo agomba kukivuganaho n'ubuyobozi bw'akarere ka Gasabo byanga byakunda bigomba kumenyekana dusoza bwana Joeli nyuma yuko rero ubugenzacyaha bwa RIB bumaze gukora iperereza ryabwo bagasanga utari umujura w'ihene warahohotewe bakaba bakurekuye niki wabwira abaturage abanyarwanda bakurikiranye ikaze TV Rwanda ubugenzacyaha bwa RIB urabubwira iki ubutabera muri rusange urabubwira iki nde hari abantu nyuma yuko bakurikiranye bagasanga warahohotewe abaguhohoteye bakaba batawe muri rombi bagikorwa hiperereza nabo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi niki wabwira abadukurikiye ku Ikaza TV ubundi hari abantu hari abavuga ko ngo mu Rwanda nta butabera buhaba ariko nge naje gusanga buhaba yego iyo ukuri kugaragaye hakaba hari ibimenyetso simusiga ubuyobozi bw'u Rwanda buragufasha yewe ndashima muri rusange uru Rwanda rufite ubuyobozi yego ibimenyetso bihari bigaragara ari abaturage hari uko babisobanuye baravuze bati mwavuze ibyo mupfa ntimuvuge ko yowe ari umujura yego ati imyaka 15 yabaye hano yibye nde ubwo Bese ndashimira muri rusange ibindi byo biracyakurikiranwa. Urashimira muri rusange ibindi byo biracyakurikiranwa. Ubwo urashimira ubutabera bw'u Rwanda uko wabashije kurenganurwa kandi iperereza rikaba rigikomeje ndumva ibyo ushatse kuvuga. Na TV One ndayishimira. Na TV One urayishimira. Bwana Kenisi urumva ko wemewe TV One iremewe. Wa mugani buriya itangazamakuru icyo rimaze ni ukumenyekanisha ibitamenyekanaga. Makuru meza akamenyekana inkuru itari nziza nayo ikamenyekana kugira ngo ababishinzwe babashe gukurikirana bwana Joeli ubu tuvugana muri aka kanya wowe ubwawe urumva ufite umuryango cyangwa iyo tuvuze umuryango ni urugo urubatse ufite umudamu mu rugo uvu umaze gufatwa ugafungwa hari umudamu wasize mu rugo arahari nuko tutabana nyine kubera uyu urumva nyine ubwo ntawuhari ufite wizeye umutekano w'ibikoresho byawe se wigeze utubwira ko wari ufite n'akabari wizeye umutekano w'ibikoresho byawe akabari cyangwa se aho wararaga yoye hari umuntu bikimara kumbaho gutyo hari umuntu nabonye tuziranye muhagafunguzo ndamubwira nti ngirageze umfashe ubushize baramfunze ncuruza butike barayitobora namaze ibyumweru bibiri kuri polisi nasanze ibintu barabijyanye nta kintu sigaranye hangirira gupagasa bushyashya gakeke ariko kufite abakurwanya benshi bakunda kugufungisha cyo gihe nari nawe nasebeje umuyobozi w'umurenge ni warufitanye ikibazo n'umuyobozi w'umurenge wa Bumbogo uri ubu ngubu cyangwa wagiye zaremera uri ubu ngubu nuvuga ngo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge niwe mwari mwagiranye ikibazo hanyuma hari benshi bavuze ngo ushobora kuba n'ubundi aricyo kibazo kuba aragira ikibazo n'umuyobozi w'umurenge ko aricyo kibazo n'ubundi cyatumye ukorerwa ibintu nk'ibyo umuyobozi w'umurenge ubundi mwapfaga iki niki mupfa n'umuyobozi w'umurenge nuko watangaga inzu z'akajagari ku biro by'umujyi wa Kigali cyangwa ku Karere ka Gasabo hanyuma bikamugarukaho bityo ukaba warashaka kumubuza umuceri oya nuko hari umuntu twaganire kuri telefone noneho nza kumuvugamo tuganira ku makuru yo mu kagari ka Nyagasozi ni santere ihari tuvugana na ibintu ese gitifu umurenge wa Bumbogo yitwa nde yitwa Nyamuterinosa Nyamuterinosa kuko we sibanga n'umuyobozi n'ubundi no kubiro hose amatangazo yabo abamanitse ahantu nta kibazo yego hanyuma wari watanze inzu hanyuma uzitanga hejuru y'ubuyobozi hejuru y'umurenge wa Bumbogo biza gutuma hazamo icyo kibazo ese umunyobozi w'umurenge avuga ko wamusereje wari wamusereje ngo iki bavuga ko wamusereje ngo iki ni umuntu nyine twavuganiriye kuri telefone noneho tumuvugaho hari ibintu twabyari byaravuyeho
muraro mu isantere ahantu bita muraroro yego noneho bivuyeho cyo giye twarahabaga biza kubakirwa rimwe noneho ndavuga nti noneho ndimo mvugana na mugenzi wanjye kuri telefone ndavuga nti wenda kizigenza ashobora kuba yarabihagarariye bikaba byarasubiyeho ntago wamenye ukuntu kizigenza ngo wavugaga yari gitifu murenge navugaga gitifu murenge yego uyu tumaze kuvuga ngo tubibazanyaho kuri telefone gutyo noneho mugenzi wanjye afatiye record y'ibyo twavuganye kubera ko yumvise ko namuvuzemo arayimusunikira nyamutera ati mu mpigire yoweri nyamutera n'uwo muntu wubatse ibyo bintu nyamutera n'uwubatse ibyo bintu nibyo twavuganaga ko ashobora ko yarabihagarariye bigasubiraho ko gitifu ari wahagarariye ibyo bintu bitari byujuje ibyangombwa ubwo urumva ka kajagari ni kukizira uracyazira ka kajagari gitifu umurenge yakuzijije akajagari ko wamutanze akagari kangara n'umudugudu wa Rwaza na akajagari so ubwo mwiperereza ribu ubugenzacyaha ibyo byose nibwira ko amakuru ushobora kuba aratanze mu bugenzacyaha ubwo ibyo bakurikirana urumva ko n'umurenge nawo ugenda uzamo ibintu nk'ibyo so turibwira yuko rero ubutabera bwacu bw'u Rwanda bureberera amaso buri muntu uwo ari we wese nta muntu urengana ariko akantu kandi baragakurikirana Bwana Yoweri niki ubwira abadukurikiye dusoza no gushima nta kindi no gushima urashimira inzego z'ubutabera urashimira inzego za ribu muri rusange ubwo ni ubutabera muri rusange ubuyobozi bw'u Rwanda urabushimira ko bwashyize mu gaciro kandi perereza n'umujyi wa Kigali washyize mu gaciro ukaba wakurikiranye kugira ngo aba bantu batabwe muri yombi bafatanyije n'inzego z'ubutabera z'ubugenzacyaha bwa ribu inshuti bakunzi mwari mudukurikiranye ku ikaze TV Rwanda rero tubashimire twe turi YouTube rero inkuru yose itambutse ni kuri YouTube twebwe ntabwo turi itangazamakuru rigize aho tugeze dusanze akantu katameze neza tugomba kukatamo hanyuma ababikurikiranye bakabikurikirana mu nyuma rero murumva twari twakoze inkuru yuko Yoweri yafashwe arakubitwa bamuvuga ko yibyihene tugera mu mudugudu wa Ruraza twagombaga kuza gukurikirana none tukamenya ko yafunguwe tukongera tukabagezaho amakuru ko yafunguwe nibwo buryo rero tuvuga nibwo buryo bwiza niryo tangazamakuru ryiza gutangira inkuru kanayisoza neza urumva kashimira ubutabera bw'u Rwanda ubugenzi cyabwo bw'u Rwanda arabushimira yivuye inyuma avuga ati ndashimira ubutabera bw'u Rwanda ribu ni ribu hejuru ko mwabakurikiranye ikibazo cye kikaba cyageze kigikurikiranwa n'uyu munsi wa none abamuhohoteye bakaba baratawe muri yombi ubugenzacyaha bukaba bugikurikiranye iperereza ryabwo turabashimiye mwese rero abadukurikiranye ku ikaze TV kora subscribe like na comment ukomeze abatukana badatukana mwese tubashimire ariko gutukana si umuco w'abanyarwanda si n'umuco wabumva ikinyarwanda ukuri kwitwa ukuri ikinyoma kikitwa ikinyoma dukubitira ikinyoma ahakubuye ukeneye ukuri uraza ku ikaze TV Rwanda n'ukenera ibinyoma uzajya muri babandi ariko twe dukunda ukuri rero uyu ni Yoweri arashimira ubutabera bw'u Rwanda arashimira ubugenza cyabwo bw'u Rwanda ribu avuga ati ndashima byimazeyo uburyo natabawe ndashima byimazeyo uburyo iperereza ryakozwe neza ndashima byimazeyo uburyo u Rwanda rufite ati ba bandi bavuga ngo mu Rwanda nta butabera buhari ati yewe mbaye icyitegererezo cyo kubereka ko u Rwanda rufite ubutabera rero mwebwe ngire ngo kuri TV Wanu ni hiyo nkuru yatambutse kuri YouTube channel ya TV Wanu iyo nkuru iriho iratambutseho iriho ukeneye kubona ibyabaye kuri uyu mugabo wajya kuri TV Wanu nibwo wamenya akaga k'uyu mugabo yahuye nako n'uburyo rero ubutabera bumurenganuye abamuhohoteye bakaba bari muri yombi batawe muri yombi iperereza rikaba rigikomeje nge mwabonaga ni Pastor Claude Niyonzima hanyuma turi kumwe yitwa Muhire Joel Joel turagushimiye nandikaenda bashimiye urakoze cyane sawa urakoze cyane urakoze gushimira ubutabera bw'u Rwanda kandi ubutabera bw'u Rwanda ni ikintu cyiza imana iguhe umugisha gushimira ubutabera imana iguhe umugisha gushimira urabona ubutabera nibwo bwa mbere urakoze gushimira ubutabera